ikaze cyuti bakunze babaho neza TV uyu ni wa mwanya w'amakuru mu Kinyarwanda amakuru mwateguriwe kane mugiye kugezwaho nanjye Pajajo ku buhanga bw'ibyuma turi kumwe na DJ Squinch amakuru ahagarariwe na Epimache Gakwego bumva uzarongora ugeze ku myaka ingahe kumva uvuze uti ngiye ngiye kurongora umugore narongora umugombwa wawe Amakuru yacu reka tuyahere hano mu Rwanda aho mu Rwanda mu myidagaduro hatangijwe ikipe y'umupira w'amaguru iyi kipe akaba ari ikipe y'inkende izi nkende zatoranyijwe zikavanwa mu mpande z'igihugu zitandukanye akaba ari ikipe ije kunganira ikipe y'amavubi dore ko umutoza wayo David Bayingana utoza izi nkende yatangaje ko izi nkende zigiye kugarurira ibyishimo abanyarwanda bari bamaze iminsi mu gahinda baratewe n'amavubi. Amakuru yacu tuyakomereze mu karere ka Rusizi aho mu karere ka Rusizi hari indwara itari kuvugwaho rumwe n'abaturage iyi ndwara akaba ari indwara iri guhitana abagore batwite aba bagore bakaba bari gupfa bari kubyara bakaba bavuga ko iyi ndwara iterwa n'uko abagabo babo babaca inyuma iyo umugabo yaciye inyuma umugore atwite iyo umugabo aje kwa muganga umugore ari kubyara cyangwa bagakubitana amaso amaze kubyara umugore ahita apfa Tukiri mu karere ka Rusizi harayi habereye impanuka ibabaje yarayi tembwa kuruka inyama abashi baritoragurira ikibazo cyaje kubaho abashi bariye kuri izi nyama bose bakaba baraye mu bitaro bamwe bakaba bameze imirizo abandi bakaba batangiye kumoka nk'imbwa ikibazo cyaje gukomera ubwo dogiteri yinjiraga mu bitaro agasanga abarwayi barimo bose bari kumoka nk'imbwa agasohoka yiruka imyaka tumaranye yose dukundana nkora naha uzandongora ryari Mbere yuko dukomeza n'amakuru yacu reka tubanze twamamaze mwibutsa ko nawe niba ushaka kwamamaza muri aya makuru wahamagara kuri 071 16 93 27 27 hanyuma nawe tukamenyekanisha ibyo ukora hanyuma nawe ukibwira abadukurikiye hanyuma nawe ibyo ukora bikagenda bikagera ku rwego rwo hejuru bitewe nuko tuba twifuza ko umuntu wese ukurikirana Baho Neza TV agomba kubaho neza mu buzima yishimiye icyo nakubwira nuko muri iki gihe kimeshi ivuriro Baho Neza rigufitiye ibintu byiza byinshi bitandukanye ivuriro Baho Neza riragufasha gukemura ikibazo icyo ari cyo cyose waba ufite ivuriro Baho Neza rikorera Kicukiro munsi ya gare ya Nyanza umanutse kuri uwo muhanda ugikarembure ku bindi bisobanuro wahamagara 071 16 93 27 27 cyangwa ukohereza ubutumwa bugufi kuri WhatsApp ni kuri iyo nimero cyangwa ukohereza ubutumwa kuri email umutinyarwanda@gmail.com noneho rujujube kagenda hangana ku munwa umugore Firate wajya rabyishije narengiye kumukiminwa kubera kumunyunguta. Rabadi bikugiri. Rabagwe tububuki n'utongere kubugura. Amakuru yacu reka tuyasoreze muri Irani aho muri Irani umusilamu yasuze umusuzi ufite umunuko urenze ubukana bw'umunuko w'isogisi abari mu musigiti bose bagasohoka. Ibi byatumye abashehe bose baterana impaka aturuka andi mabwiriza mashya yo gusenga aho abasilamu basengaga bakuyemo inkweto mu gihe bakuragamo inkweto gusa ubu noneho bazajya bakuramo imyenda yose binjire mu musigiti bambaye ubusa ibi bizafasha
inzego z'umutekano gukora iperereza kumenya umuntu wasuze dore ko uko bazajya bunama bari gusenga ari kamera izajya bafotora ikareba neza mu bibuno byabo mu gihe hari uzajya yibeshya gasura amashusho ye azajya bahari waruzise kwimbwanisha tawugo iya mbere ni iyihe nisanzwe iya kabiri nisabo yimye iya gatatu ni yimwe wayihaye izo nimbwa pe murakoze cyane rero ntimukoze kuko akora umunyo n'isukari mwebwe mwese abari baneza amatwi nagira ngo mbabwire ko ubutane mwongera kuyanega nzayakandagira mugire ibihe byiza.